mere ahubwo umwicanyi karundura ariwe satani yicaye muri Yuda Yuda ntiyamubona kuko ataboneshwa amaso y'umubiri amwicaramo Satani igenda muri Yuda ikabwira abadayimoni ati nubwo ari masangira n'intumwa ejo tuzamumanika Yuda ntamenya gakuru Yuda gafata kugatsima Yesu akavuga ati muri mwe Yuda ntiyamenya ikimwicayemo ntiyamenya ikimugendamo ntiyamenya ikimugendesha kamvuge nitonze ntiyamenya icyamwinjiye yicara atazi icyamwinjiye asangira na zatazi icyamwinjiye icyamwinjiye gipanga agatariki bazamumanikaho Yuda ntiyamenya akaza muravuga ngo twirukanye imyuka mibi ntumenya n'ibinyuze mu idirisha ntumenya n'ibinyuze mu rugi ni ugupfa gupimiranya gusa ngo ndagushimye kuyirukanye ahi hagaze ntuhazi birasaba abandi rero grayi edoisia birasaba abana bafite amaso y'umwuka talanda ziva bareba ibyo abandi batareba yego bakumva ibyo abandi batumva nibyo bagatekereza ibyo abandi bagatekereza hasiveria rabwira umuntu ngo atuye 200 naho arahangaza kumara imyaka 10 ngo arababwira ngo nyamara nubwo muntuka njye amaso y'umwuka mbona ndimo ndabwira Miriam ngo birabikura inanga Miriam akabibwirwa ahumye Miriam atese ndacurangira he ko dushize Mose ati njye ndi kukubona hakujya ya Yorodani ya inyanja itukura atese umbonye yo ngira nte ati mbonye uri yuririmba ngo ifarashi n'uwihetse yabiroshe imu oya mwemuretse akayibona ntibayibone akayumva ntibayumve data yakuntumyeho ngo igihe wazengurukiye kirahagije arashaka kugukora ku maso ugakorera iyo ureba arashaka kugukora ku matwi ukavuga iyo uri kumva arashaka kugukora ku mutima ugakorera imana wumva ijwi ryayo ababyifuje muvuge ngo uturu umuntu utari wabona yicaye iwawe atarakuvugisha nari naho mwari abagabo umva mwana wama naho urahangaza kubyinira umuntu ntuzi ngo afite metero imwe ntuzi ngo afite metero ebyiri ariko ukabyina isaha karva muraba kwa nesa kwicari wawe ukaja muri saro uri kubona intebe gusa ukavuga ngo ndagushimye mwa ari ntawe ubona ngo numvishe umuntu iho wa babumbaga amatafari igizute ihari iyo ta bakabarenganya igizute ihari bakabicira abana igizute iriho ose bakayibaza ngo kutarwanye ikavuga ngo ndwanira rimwe ndwana isaha igeze yego nzabakubitira rimwe ndiyo bakora igitangaza cya mbere ihari yego farawa gisuzugura igizute ihari bakora igitangaza cya kabiri ihari farawa gisuzugura igizute iriho ngaho ka safi ibaki hari tanda ati ibihari ahubwo yo nuko ikina finale yego hawayigereranya na Kaina soferi megeri ya tropaina ngao makambo. Hapu mkore ya gutuka. Dio. Ugitangiri gwane na we mkwambere. Imuri indizu kwa chumi nabi. Ika mkubita kuri nohe. Aka menya kwa ya gutuka gia. Ugi ya gutegi mado kakavugati. Ukumfa.
ukumviye waruteze yahirimye haleluya hey rasua kazove dutegaga imodoka imana ikizute yabivuze tukinjiramo tukicara ikizute ihari hari n'igihe gutinza ngo izirahirima zigende waje gukatisha ikavuga itaho kugira ngo upfe nk'imyitike ukitonganya naho irahari izikwiyutse zitararenga kukamonyi na Yohana ibice ni bine umurongo ni wa 23 Yohana ibice bine 23 ariko kaduhere 22 dore mwebweho musenga icyo mutazi ariko twebwe dusenga ibyo tuzi kuko agakiza kava mu Bayuda dore mwebweho musenga icyo mutazi ariko twebwe dusenga ibyo tuzi kuko agakiza kava mu Bayuda ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubw'abasenga by'ukuri ubw'abasenga basengera data mu mwuka no mukuri kuko data ashaka ko bene abo ari bo bamusenga kubara mu gitabo cyo kubara ijambo ry'Imana tabo cyo kubara ari ijambo ryiza ta igitabo cyo kubara ijambo tumaze gusoma riravuze ngo dore mwebwe musenga icyo mutazi ariko twebwe dusenga ibyo tuzi kwa gakiza kava mu Bayuda itatu na kabiri kubara haravuga ngo abarubeni n'abagadi bashakaga guhabwa gakondo hakuno ya Yorodani niryo dusoma bashaka guhabwa gakondo hakuno ya Yorodani nicyo gitabo cyo kubara 22 mwicyo gitabo cyo kubara 22 umurongo wa 32 ibice 22 umurongo wa 32 marayika w'Uwiteka aramubaza ati ukubitiye iki indogobe yawe aka gatatu dore nzanywe no kugutangira kuko mbonye uca mu nzira ijya kurimbuka dore nzanywe no kugutangira se hari abo turi kumwe kuko mbonye uca mu nzira ijya kurimbuka dusoza niruka ibice 22 somye menshi ariko ni ukugira ngo tubifatanye neza Imana ishimwe umwami ashimwe 22 umurongo wa 3 Satani yinjira muri Yuda witwa Iskariyoti yari mu mubare wabo 12 dusomye amagambo menshi ariko ni ukugira ngo tuyahuze haleluya maze iminsi basura
ubuhonza nkwe no kubatumira ngo namwe muzansuri taho nahora nshyo yakubaho mushumba wenda kazabe kamwe ariko namwe nzanwe no kubatumira murakoze ko mubyakiye siyego fune bagara ubushuti na karenge chatse kuvuga impamvu abantu badakorera imana kandi hari abantu badakorera kandi igizute impamvu ya kabiri ndavuga nuko ntabantu bakorera satani kandi bayanga uwa mbere akorera imana akorera yanga gukorera imana kandi igizute ariko haleluya uwa kabiri akorera satani kandi agirute atayikunda na gake ijambo ritwemeje ko umuntu ashobora kuba yicaye hano uyu mwanya mwihangane murebe hano ariko aha mwicaye siho murarara aha mwicaye ubu mwese muri mu rugendo mwicaye hamwe ariko ntimurarara hamwe kansubiremo muri gusenga imwe ariko ntimurataha hamwe muryoheye hamwe muri hano ariko aho murataha ntiharyoshye kimwe uteshushatse kuvuga iki uyu mugabo witwa Balamu yateguye indogobe ayicaraho ashiraho n'ibindi bimutwara imbaraga ugashira makitso kandi atazi ko ari mu nzira ijya kurimbuka kambisubiremo uwamubonye mu nzira haleluya ariko haleluya kansubiremo bwa kane haleluya ni umuntu wicaye ku ndogobe arakaraba ariyuhagira arambara araberwa atangira inzira ijya kurimbuka kandi watabizi kintu cyambabaje ariko indogobe yeyo yari ibisi indogobe imenya ko bagiye kurimbuka uyicayeho ntiyamenya ko agiye he ngaho munsubize gatoya indogobe imenya ko bagiye he yanga kugenda arayikubitanga ikamubwira iti nubwo nkubita tugiye ahabye wakavuga ati narakuguze ongera umuvuduko nayika mubwira iti waranguza ariko ntiwarimbuka ndora akayibwira ati wintegeka mu rugo rwanjye indogo bikakubwira iti ururimo none ariko nukomeza iyi nzira ejo ntirurabo rurwawe indogo bakayibwira ati fata ibyo kurya ariko ugende indogo bikamubwira iti aho tuzaba twicaye ejo ndi kuhareba sindagenda kadukomeza akabwira indogobe ati ongera vitesse indogobe ikamubwira iti nyitondeshe aho tugiye ni habi akabwira indogobe ati uza amategeko ngo utegetse indogobe iti ibyo ntegeka byose ndabyemera ariko aho tugiye ho sindajyayo umuriro urimo uraka uyu muntu yagiye mu irimbukiro atabishaka araziriki nta mayoso y'umwuka agira nta jwi ry'umwuka agira nta matwi y'umwuka agira amubwira ngo urimo urajya kurimbuka kabiri kamvuga uyu witwa Yuda yambaye neza Yuda aba muntu umwe Yuda
bamutorera ubuko ntabure Yuda agendana na Yesu agatondo kamwe Satani mwinjira matabizi imwicara matabizi imupangira kurimbuka atabizi ari mu nzira ya kwimanika atabizi ashakisha udufaranga atazi ko ari mu nzira ijya he kumanikwa asangira n'intumwa agatima atazi ko ari mu nzira ijya kurimbuka se hari abantu turi kumwe ngo bamvugire ngo Imana idufashe uyu muntu nubwo agiye kwimanika ntabyo ashaka nta nibyo yapanze nta nibyo yateguye nta nibyo agambiriye nta nubwo agambiriye kwimanika ahubwo ubigambiriye n'uwamwinjiranye n'uwamwinjiyemo n'umwicayemo ntimugire ngo Yuda we yagambiriye kumanikwa ahubwo Yuda yapanze gukorera Imana ariko apanga kugendana na Yesu ndetse Yuda kujya mumubona ntiwari kumubwira ngo yece Yesu ngo abyemere ahubwo umwicanyi karundura ari we Satani yicaye muri Yuda Yuda ntiyamubona kuko ataboneshwa amaso y'umubiri amwicaramo Satani igenda muri Yuda ikabwira abadayimoni ati nubwo ari masangira n'intumwa ejo tuzamumanika Yuda ntamenya gakuru Yuda gafata kugatsima Yesu akavuga ati muri mwe Yuda ntiyamenya ikimwicayemo ntiyamenya ikimugendamo ntiyamenya ikimugendesha kamvuge nitonze ntiyamenya icyamwinjiye yicara atazi icyamwinjiye asangira na zatazi icyamwinjiye icyamwinjiye gipanga agatariki bazamumanikaho Yuda ntiyamenya ko azamanikwa bugera nimugoroba azimanika nk'ejo ariko kuko atari we wari uzimanika ahubwo yamwinjiye ariyo yari izamumanika mbwirira uwo mwicaranye ngo Imana igukore ku maso rero urebe mubwire ngo Imana imukorehe kugira ngo mubyumve iyo Satani izana amaguru ikazi kabwira Yuda ngo nguseseyemo akamenya ko ari Satani museseyemo yari kuyikubita yari kuyitukuza yari kuyibwira ati simfatwa n'ibibi no kuryama ntiyari kuryama yari kuvuga ati kinyinjiye ndakizi nimwumva karengane dufite ariko kuko ataragira amaso uyu wanditse niwe gusa wabonye ko Satani yinjiye muri Yuda ko twicaye hano turi babiri ariko hari abantu bafite amaso y'umwuka bamenye ko Satani yinjiye bakamukubita bakamutukuza ubu twicaranye n'abana bafite amaso y'umwuka bamenye ko Imana yinjiye bakayihimbaza ubudasiba ubu twicaranye n'abamama hano bamenye ko Imana ibinjiyemo bakavuga ngo Yesu ndamwumva ubu twicaranye n'abasore hano bamenye ko Satani yabinjiranye bagakubita amavi hasi ubu tugira abantu bakorera Imana barinjiwe kera bagahanura barinjiwe bakaririmba barinjiriwe bagacuranga barinjiriwe ngo abo nibo bazamubwira ngo nyamara mwami twaririmbaga mu izina ryawe ababwire ngo sinigeze kugira ute kubamenya iki gihe murimo kiragoye murabemenge nangwa n'abatubanjirije nangwa na Zakayo wuriraga igiti ukamenya ngo Yesu anyuzaho barakubwiraga ngo arahaje n'abatagira umwuka bose bakabona inzira nyuzemo bakumva ngo Yesu araca hano agatambika muri karitsiye bazi ngo ni Yesu hanyuze nangwa nabo baramubonaga akaza aho araye babaga bahazi n'abatasenze bamenyaga iyo yaraye kuko Yesu yari ari kugenda abonwa n'amaso y'umubiri
none igihe murimo rero bana ba mama aho kigorewe ntitukibona amatwi ye ntitukibona nibyo yambaye ntitukibona nikanzu nukubyinira utarora ugatura utarora ugahamiriza gusa ngo akawakabonye mana nduzi kote yambaye aha niho tugorewe ngo igihe kirashe kandi kirasohoye ubwo abasenga data bamusengera mukuri no mu mwuka kuko data ashaka ko benabo aribo bamuseka ari je umuyobozi ahagarara hano nguriya ko atari gukoma mu mashi ayibonye yayakoma wimurenganya gukomera amashi utabona ubigira rimwe ntubigira kabi kamba hurugira muraho areruye kiro mwishiranye ngo turi mu gihe kigoye kuko tudakirana nibifite inyama namaraso ahubwo dukirana n'imyuka nivyo aha nibi hanyuze ntiturayibona uko muri muravuga ngo twirukanye imyuka mibi ntumenya nibinyuze mu idirisha ntumenya nibinyuze mu rugi nugupfa gupimiranya gusa ngo ndagushimye kuyirukanye ahi hagaze ntuhazi birasaba bande rero grayi edoisia birasaba bana bafite amaso y'umwuka talanda zifa bareba ibyo abandi batareba yego bakumva ibyo abandi batumva nivyo bagatekereza ibyo abandi bagatekereza hasiferia rabwira umuntu ngo atuye 200 naho arahangaza kumara imyaka 10 utura umuntu utari wabona yicaye iwawe atarakuvugisha na rimwe naho mwari abagabo umva mwana wama naho urahangaza kubyinira umuntu ntuzi ngo afite metero imwe ntuzi ngo afite metero ebyiri ariko ukabyina isaha karuvali muraba kwa neza icari wawe ukaja muri saro uri kubona intebe gusa ukavuga ngo ndagushimye mwa ari ntawe ubona uwagukora ku maso wayisenga ubudasiba mwemuretse ukuhamiranya gusa ukupfa guhamiranya gusa ukanase kuri guhamiranya wagira ngo ive mu ijuru igukore ku maso ikuraho imboneranye ubona uburebure bwayo ubona ubugari bwayo ubona ubwiza bw'Imana nakasigaye muhira wakazana ariko njye nkora imibare umuntu n'umukobwa kuva yavuka ntiyari yerekwa n'igitambaro cy'Imana n'agacupa k'amazi aza hano akicara hano ngo muyihe icyubahiro agapimiranya mwebwe ho musenga icyo mutazi ariko twe dusenga ibyo tuzi abazi Imana yabo kuko bayisenga bahisi ariko bashumba mujye mwinginga Imana ariko mushumba rwose Christophe hari abarenganye uzi gutanga miliyoni ku muntu utabonye ari abakubwira ngo inyuzaha ngo ingo nanje nyihaye ikarito y'amasabune inyuzaha gusa icaha hirya
none aramutse ayibonye yazana n'ikarita icu. Ikimenyetso ni ikihe? Nuko iyo umusuye akakubona ateka isake yose kuko akubonye. None ubwo abonye Imana iwe mwahoze muraganira ngo akubaka igicaniro cyubaka guyibonye. Yarayibonaga ibirindutse igeze wifuza utumva mvugane nawe Aburahamu. Ati vuga mwana nzakugira. Aburahamu turakomeje nzakugira ubwoko bukomeye. Bwira uwo mwisharanye ngo ihari ihari mubwire ngo yabaga ihari nzaguha umugisha. Aburahamu turakomeje itireka nkubwire n'ibindi nzaguhindura ubwoko bukomeye. Aburahamu ati ntaho uragenda. Imana iti ntaho nari nagenda nzogeza izina ryawe. Abo muri karitsiye ruguru bakamenya ngo Imana yageze kwa Aburahamu. Uzakuvuma nzagira ute? Nzamuvuma. Aburahamu akavuga ati ibi nta wabibamo. Ati muje kunzanira ikimasa sha. Bati iki kimasa kizize iki? Ati ivuga bikaba yategeka bigakoko. Yageze iwanje ku karengarenga. Nayiboneye. Wagira ngo n'utunota tune. Nutayikwereka iminota itanu agafata akanota kamwe ugahomerana nayo mu bikingi by'amarembo by'iwawe. Hariya kuri porutaya yinjiye ivuze itumva uko mvuganye nawe. Ndagusuye Petero kuko ngukomeje muri Karuvari kandi nkwihereye imodoka n'amatorura araho bwacu yikoreye uti Imana yinjiye iwawe. Ariko aho warenganiye sibiguteye sibigutabara byose ubyita Imana kutarora. Shukora ntari wowe wenyine. Nzi umuhungu witwa Gehazi Imana yarajirari wabo imanukana n'abamarayika. Nimubishobora muvuge ngo amen. Amen. Izana n'ingabo nyinshi ngwiza rero Elisa warayibona maze Gehazi ntiyayibona. Ngo Elisa aravuga ati ndagushimiye mwami ko wamenye ko turaterwa maze ukaza n'ingabo nyinshi akira icyubahiro. Ngo Gehazi ngo abyuke ntiyabona Imana ahubwo abona ingabo zibateye. Ati mumpereze ibyanjye byose. Ugiye? Ati turashize. Mushize mute? Ari abantu turi kumwe ariko haleluya. Biro mwicaranye ngo naho urahangaza ni ukuri kw'Imana. Imana iguhereza umugisha naho uragwanya. Uyu munsi hari icyo Data ashaka. Icyo nicyo Mose yavuze. Yaravuze ngo mbere y'uko ntuma nyereka ubwiza bwawe nkorere iyo nzi nkorere iyo nabonye. Imana itigenda aravuga sindagenda ntakubonye. Imana iti nzagukomeza. Mose ati sinje mu gakungu nyiyereke ntakorere iyo ntazi. Mwimwereka ubwiza baravuze ati tuma noneho ndagenda ntuma kuko mbonye ubwiza bwawe. Gehazi se byagenze ntabwo abantu ku isi bazize kwanga Imana bazize kurambirwa gukorera iyo batabona. Ukabona umuntu uhereye muri bibiri buri wa gatatu aritera ku cyumweru aritera ngo maze umubeshere ngo yanga Imana. Arayikunda nuko amaso yatarayibona uwayimwereka yashyiraho n'indi minsi. Ntugashinyagurire umuntu. Urabona umuntu urarira umuceri gusa isosa akayizanira Imana ngo yange. Ahubwo uwayimwereka icyo Data ashaka arashaka kugukora ku maso ugakorera iyo ubona ugacurangira iyo ubona ukaririmbira iyo ubona. Reka mbabwire murahari ngo mumvugire ngo amen. Amen. Ihangane muntize muvuge ngo amen. Amen. Bwira Imana ngo ngera utwiyereke. Ngera utwiyereke Imana.
ntabwo kurambuye neza yongera igira uti twiyereke bundi busha ongera yibone nibyo ukorera yibone yego ucurangira yureba Hallelujah. Uririmbiri yureba. Hallelujah. Utura maturi yureba. Atukuzwe. Usenga yureba. Nisho. Usenga yireba. Ababyifuje bavuga ngo amen. Uwitwa Gehazi ngo akuraguze yirutse. Ndashimira Imana. Elisa aravuga ati rero Mana uyu muntu azagwa kugiti. Muhumura maso areba ingabo watwoherereje kera zishinzwe kurinda umuntu wayo nazibona aragira agatima kazimu ngo Imana ibikize icyo mvuko mvuganye na ibyakubaga ku maso mbikuyemo reba Imana ngo areba aravuga atabatagira amaso bazagwa ku giti uziko yari hari sinyibona ngaho kambabwira kandi Abisirayeli baziye mu kigare ariko batagira amaso y'umwuka ngo bagera ku nyanja Imana ikabona Mose gusa Mose akaba ari ubona Imana abagore n'abakobwa bahari ibo ntibabona Imana mwihangane murebe hano kandi ngo kumanywa ariko hariro ikabaje imbere nijoro ikabaje inyuma gwiro mwisharanye ngo yari hari ariko ntibayibone situbyumvikanyeho yari hari batayibone ngo havamwe ikipe y'abasore bane ngo ntamva zabaga mu Egiputa Mose aravuga ngo izo mvuzi bonye ngo bakavu naho bakabona imva kandi hari Imana bazize kutagira amaso y'umwuka kigiye turimo ntabwo wapimiranya ngo uzabirambemo birasaba ko Imana igukora ku maso ngo baba barakimiranye baravuze ngo dusubireyo ngo Mose aravuga ngo nshingiye ku Mana ndi kubona mwebwe ndabizi mwarize reba umuntu umwe nikivunge cy'abantu bari kutukana ngo ntamva zari mu Egiputa ariko baravuga ngo nimuhagarare uyu munsi nimutuze nimwihagararire abanyegiputa mwabonye ntimuzongera kubabona kandi ari umwe abandi bose bari gushaka iyo biyahura abandi bose bari gushaka iyo biroha abandi bari gushaka ngo yibarajyamo naho umwana ufite amaso y'umwuka akavuga ngo nimutuze mwicecekere iyo urugamba rukomeye ruba rugiye batesirihe naho iri gukura inziga ku magare abantu biciraguyeho iri gufata faraho ifite ahira mu roha ko kanya bakabona iyo nyanja kandi iyo nyanja si yabo ni ya faraho ibo barahanyura humutse ariko bikabona Mose gusa abandi ntibabibone ngo baramutuka baramutukuza ngo arababwira ngo nyamara nubwo muntuka njye amaso y'umwuka mbona ndimo ndabwira Miriam ngo birabikura inanga Miriam akabibwirwa humye Miriam atese ndacurangira heko dushize Mose ati njye ndi kukubona hakujya ya Yorodani ya inyanja itukura atese umbonye yo ngira nte ati mbonye uri yuririmba ngo ifarashi n'uwihetse yabiroshe imu oya mwemuretse akayibona ntibayibone akayumva ntibayumve data yakuntumyeho ngo igihe wazengurukiye kirahagije arashaka kugukora ku maso ugakorera iyo ureba arashaka kugukora ku matwi ukavuga iyo uri kumva arashaka kugukora ku mutima ugakorera Imana wumva ijwi ryayo ababyifuje muvuge ngo amen amen aho nimutahumva ndakubwira umugore I Samaria hatera inzara ariko itera hariyo abantu babiri hakaba hariyo Elisa ufite amaso y'umwuka abona Imana
hakaba hariyo nundi mu mama nihangane murebe hano umeze nk'uwo ndavuze kuwa mbere ifiriti kuwa kabiri boyiro kuwa gatatu amapekupe kuwa kane isambusa kuwa gatanu agatogo kuwa gatandatu ipirawo ku cyumweru aka kuwa mbere afite igifu cy'igitutere Hallelujah, hallelujah. Biro mwicaranye ngo Imana igukore kumaso. Imana igukore kumaso. Irabishoboye ntabwo ibishoboye. Irabishoboye. Uziza amaso. Elisa arasenga, Imana, Imana himbazwa. Mana twarakubonye ukuboko kwawe, inzara birateye, wa mama mutaramenyeye kwiyiriza ubusa, aratangira ese ko bucabukira amaherezo azaba yahe Elisa ati muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza wa mugore aravuga ati biducikiyeho Elisa ati muvuge ko hari Imana itabara wa mugore ati menya turarya n'abana iminsi ingahe ishize mwe muretse kunseka nyine urumva nta muntu urya gutyo hari ijambo nasomye rivuga ngo bene uwo mudayimoni nta kindi kimukuramo uretse kwiyiriza ubusa no kugira ute no gusenga isi ndi ntabwo mwanze gukorera Imana kubera ko muyanga ahubwo amaso ayibona ntayo atuvuga twitonze noneho uwo mumama Elisa areru ariko haleluya turabaganiza mu kinyabupfura haleluya haleluya uziza amaso none se ureba kumujyana kurya nyuma no muri simba ukamugurira inkoko y'icumi na bitanu iyi ukayitura tatu wagize ngo ni ukuyanga uwo w'ubumurora none se sheri wawe kumujyana ukamugurira ugatega ukamutegera n'ivatiri iyi mana ukayitegera igare ugira ngo ni ukuyanga sheri ubu mubona iyiyo ntayububona ubuvuga uti ibi bintu turimo rero bizaduta no ku giti uwayizana akayihagarika hano rimwe umva umugambi w'Imana kukwiyereka kuguha amaso ayibona ukayikorera ewana uyibona utayibona ukayumva Yohana aravuga ngo ku munsi w'umwana nari ndi mu mwuka inyuma yanjye numvishwe bujya Yohana nubwo wamukubitaga yumvaga ijwi ngo icyo ubona ugira ute ucyandike akavuga ngo ndi kukirwa ariko inyuma hari ijwi ibyo bikamutera gukorera ntawakurenganya fata ibitabo twitahire ntawakurenganya naho uzi kurwanya ariko ubutabazi bwaje igihe kiraje tugakorera iyo tureba tukaririmbira iyo tureba tugacurangira iyo tureba tugatambira iyo tureba tukabyinira iyo tureba hari umumama wahuye nayo ntiyayimenya hari umusamariyakazi wahuye nayo ntiyayimenya biramubwira ngo mpa amaso ahuye na Yesu nahishuriwe cyane ntabwo abantu banga Imana ahubwo barambiwe gukorera iyo batareba abasenga musengereri baha amaso bayibona ngo abwire uwo mugore ngo turi kibindi umpa amaso umugore aravuga ngo ntabwo ari uko nteye twe ntidukorana namwe twe dukorana n'Imana rurema umva kandi ari kwima Imana kano kantu nimukumve neza ahuye na Yesu aramubwiye ati mpa amazi nanjye ndaguha amazi
umugore aravuga ati muje mukungikiririye uri uzu ubwoko bwawe nanjye uzu ubwanjye wari wabona duhuriye no mu bukwe tugasangira bwira uwo mwisharanye ngo naho nuko ahumye ni imana none se uyu mugore wamurenganya ubwo se wamugaya ntarora ngo Yesu aravuga ati nubwo agihumye uwagihumura cyankunda ntabwo kizize kunyanga kuko uwo mugore ngo yahuraga n'abandi ati nture musome bati dusome kuko abazi iyi karuvaro wayinkorera ku maso n'aya mave witimuza mwicayemo n'izi prado n'ijuru mwagihikiza hafi ariko kubera guhamiranya muzehe wanjye kubera guhamiranya ngo turirimbire imana uruweruweruwera imana nyirijuru kubera ko atari kuyireba akavuga atari ibi byihaguruka byo tuzabigira dute akaba ari yicariye wagize se ngo ihari azi ko ihari yakwicara soho kureba urabona umuntu wigiriye kuri wese kandi muri kumva ijambo ry'imana wagize ngo azi ko ihari se yaje iriya hirya azi ko ari iri hano uretse n'imana n'uwazana sonesera akaba ari uri hano uwasohoka yaza vuba ati barampagira inka ariko kuko ubuzi ngo ntayihari ngo ni mushumba uhari ujyayo aro ibyo bishyimbo mwongereho ibiro 40 ngo ikiro nazamuye ariko ntawakurenganya ubuzi ko idahari bwira uwo mwicaranye ngo naho ibihari ibihari ni uko utagira amaso ayibona ibihari abemera ko ihari bamvugirahari abemeza ko ihari bahaguruke batere hariya imana yacu irahari Taira Seova Makiri de Zashefai Sefika de Ko Kairo Fenga na Kara Irahari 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 Aho babiri cyangwa batatu baterani Irahari Sacha manuka Dio Ala fire de so Ahandishye nya cyabengeni yakotanda Ibi hat Yego Irahari Triumfa Yosefu yaramuvugishije bamugambanira ihari bamucukurira urwobo ihari niyo muvuge ngo ihari irahari bamugurisha igizute ihari agera kwa Potifari imana igizute ihari bamugerekaho ibyo atakoze igizute iriho ka kaina sivegeuma babikora ihari niyo babikora ihari yego itegereje iki itegereje gukina finali niyo ntabwo ije mu majonjoro niyo ahubwo yitegereza finali niyo bagutuka ihari bakakugambanira ihari bakakuroga ihari bakakurega ihari bakakubeshera ihari ariko yakina finali bakavuga ngo imana yari igize ute yari ihari yego Kaina forme geri asoge umanganda. Kaina nganda akili wangao. Ausme gethenia atroga. Yabgi ya misirai. Kwa numfishu muni hoa. Babu mbaga matafari jizute. Ihari. Dio. Ka. Baka marenga nye jizute. Ihari. Baka bichiraba nye jizute. Iriho. Ose, ose. Baka yibaza ngo kutarwanya. Ikavuga ngo ndwanira rimwe ndwana isaha igeze yego nzabakubitira rimwe ndiyo bakora igitangaza cya mbere ihari yego farawo agisuzugura igizute ihari bakora igitangaza cya kabiri ihari farawo agisuzugura igizute iriho ngaho ka safi ibaga ihari tanda ati ibihari ahubwo yo ni uko ikina finali yego hawayigereranya nawe
Kaina soferi megeri atropaina ngao makambo. Hapo mugore yagutuka. Ndio. Ugitangira igwane nawe mukwambere. Imurindiza kwa 12 ikamukubita kuri Nohe akamenya ko yagutuka gihari. Ndio. Hallelujah. Tepo edofia. Kaina sibegeri atropaina ngao. Ndio. Ekambabwi. Urakoze mwa. Ego. Moredekayi bamututsiha. Ego. Akayibonesha amaso y'umwuka. Ego. Akava kamubwira ngo duterere isaruti. Nave. Karame mucunguzi, karame mukiza. Ego. Karame mutabazi. Uyobori hari. Haina sige. Mushumba Christophe. Uyobori hari. Ndio. Utanga matangazi hari. Ego. Ariko abayibona ni baki. Ariko umva uko data yabantumyeho. Arashaka kuba amaso y'umwuka. Ukaje muramenya kwigiza ute. Fegolaina Mangenda ngafora Arte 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 arzi ene mapeka defa harabana bari kuyuma azigane afora hanu harabana bageze mu gihugu mu kindi gihugu ndio bayumva mu biganza bakayumva mu birenge bakavuga ngo iyaba mfite amababa ndio haya bamara yego bangurutse ngigenda ndio habwo tuyumva kimwe longe habwo tuyibona kimwe tofaina jango asingine anga umanga umanda unasigewe kartibi fashe wa mugore ego iramubwira ngo hu humuka ego ufite abagabo banga u umfuko mfukanya na ufite abagabo benshi ndanda kurondoye umugore a arahumuka aravuga ngo mbonye edo atokila so ari kwa tarahumuka ego zefika enema carte de zef sacrifice de zaufa ndio repatia asokare esika kaina to atarahumuka ego yabwira kima ngura vomesha iki ego reba kubwira ro créateur du ciel et de la terre ngura vomesha iki ariko yabivuga kabitewe niki atarahumuka nta masagira ego reba kubwira re tupisa ngwiriba nirirerire Era sobegera kubwira ishobora byose ngwiribari kizute nirirere nasogenya trofaina zo ntabwo nawariwe yego akoze desier ando megenya sa nirebari de pa kaina amasa tabona amprodela fo atumuvuga ngo ntayihari nabigizute irahata fa vuga ngo nahanira nahanira irahara abayumva bavuja ngo irahata irahari katonda we ubu hari ibyiri gukora nibyo ubu hari abantu iri gukiza nibyo ubu hari abantu iri gukora nibyo ubu hari abantu iri gukasara ubaga impande nise najya ubu hari abantu iri guhagarika marari talanda ubu hari abantu iri kurwanira karaza ubu hari abantu yageze wa osaina ubu hari abantu iri gukura mu nzu y'imbo kai sofera igizute irahari safari Ahandi ariri wa musi umwana wayo yatotezwaga ikabyihorera nabwibayishe ibiri kumwe n'abababaye ishaka ngo bace mu ruo muriro bawuve bake nimucyo duhumurizanye Nungo twaba tunyura mubikoye Imana iriho igenzi twisha Raruya! Hose kazivai! Irahari! Nahi irahari! Fritta de salari alef! Nahan irahari! Forme de vargerizan! Ibyo bigukira igitaniyo nibyo ibyo bituma useka waje utari guseka niyo haleluya ibyo biri gutuma waguruka iyo niyo haleluya iyo niyo niyo tige sitisha
Taira safola ingambo nganda kara safe. Hari umugabo witwa Sauli. Wo yarafite ingota. Aravuga ngo abari gusenga. Ndabere kuko ndabakora. Giro mwicaranye ngo afite ingo afata ingota Imana ihari. Ayifata Imana igize ute ihari. Wagenda ritakuma. Ngo ndabere kuko ndabagira. Ariko ubwire mu mwicaranye ngo baguhiga gihari. Ujya baguhiga gihari. Hari umuntu muri mwe wigeze ahura n'ikibazo atazi kwihari akabona igikemuye atarazi kwihari akabona imutabaye atazi yiturutse ngo agere ku bantu bari gusenga akigivuga ngo mundangiraho ba Christophe bari ngo amaboko ibe yafatiye inyuma ngo arazungusa yewe usenga baguhiga ihari ngo agize chapter ndekura Imana iravuga ngo wakubise benshi ngo aravuga ngo ariko ko nta muntu umfata kamperana urinde nka kwizera aravuga ngo nduwugiye kurenganya nahozeyo abantu giye gukubita nahoranye nabo nisho ahantu bari gusengera ndahase bari Calvary ugiye haleluya kubita hasi ramwe guri munyoza mu rugondo ihene agaramye kabiri nzabe nka yako ndotibyo mwishuru adola falia urugo rw'Imana ajya runyereka ndurora runyekereye arumpishuriye tuma nifuza zagenda ubisimbuka zagenda ubabana zaje bakucukurira imva kundira Imana rero kwandika kwemera baraguca nayigasha kanze Señor Igahurayo Kuaku Ah saita kota ela fe Safia Shovela Mana kumeze nkaba utubwiri ibinyoma kandi tumeze nkaba witusi chawa vuze Uko wakunze gukiranuka nicyo nange nzagukiriza Uko wanze ubugome bw'isi nicyo nzabuhere icyubahiro Biguhiga ntibizabura N'abakurwanya barakomeje Ku Imana nyir'ijuru n'isi Nivuganye nawe nonaho Uramenye ntushidikanye Oho Bitari ibyo yarabikoze Uzashime Murekwe mbabwire Ija yigirisha Naho ihari zayigirisha kabisa ija yigirisha kandi hari niyo ya mbere bakagukora mujisho ihari ikavuga ngo hindura umusaya ihari kankubwira ahantu yigirisha yaraje itinshizeho fandara yizingi naho iri kwigirisha izuko ibikora ibwira Aburahamu Ka karizofe garda motanda zao. Ibwirande. Abraham. Naho iri kwigirisha ndakabura umwuka. Kandi hari. Haguruka. Iramubwira nzanira umwana wawe. Naho nta nubwira murya. Iri kugira ngo irebe ko ayikunda. Amuzana ihari. Amuzamukana ihari. Afite n'inkota.
iwe ntayibone. Hallelujah. Yurira umusozi igize ute ihari biro mwicaranye ngo yigusabye ibishaka kuguha yigusabye ibishaka kuguha habwe isabira inzara iyigusabye ibishaka kuguha buri ishaka kuguha iyi kubwiye ngo mpa vente umva ntireme isoko umva ntigurikira ibigira ngo ibone kwiguha kuko ntishira mu biganza bifunze ishira mu biganza birambuye iyo bihoze bimera gutya iyo biganza bihoze bimera gutya iburaho ishira ariko iyo ubigize iki ishira araza ageze igerahimu ageze ku musozi urihangana kuko ndakuzi uri inshuti abwira umwana we ngo icara mubwire ngo ihari ihari amwica zigize ute iriho ntiyanavuga ngo nda ndamurokora ngo abamarayika bakamubwira ngo ariko mana wamuhishurira ko hari igipfizi cy'intama imana ikavuga ngo hari ibyo ntavuga kugira ngo ndebe urukundo umuntu ankunda hari ibintu ntavuga kugira ngo ndebe urwa nkunda biro mwicaranye ngo hari ibyo itakubwiye kandi izakora hari ibintu itakubwiye kandi izakora birahari Elandre de Sakela ngambo ngawo wasa. Tefika eremasia. Kara savega. Tefika kos. Kos kise de sake. Rita kis. Kairo save. Lo praini garta fegarte de sejivi. Nta muntu uri muri mwe yakora ikindi itavuze. Itari igeze ikubwira ngo elo elo le elo le. Wala zambo. Igahoro. Ugahaguruka ihoze. Wagera Mateus. Muda kwa ragu telefonye ngwaro. Ngo ya kuri West Union ari akantu ngohere. Nta nibintu yakubwiye n'ukuri kwima. Ibihari. Ah, taina luva geno nganda karegaye. Urihanga. Mwange. Aburahamu amugarika igize ute. Ihari. Afata inkota igize ute. Ihari. Ngo ayirambure. Naho yatinze iri kure mu rupfizi ngaho hiki. Biramubwira ngo agiye gutera ngo imufate ukuboko ngo burahamara avuga ngo ndekuro tambuza gutamba biramubwira ngo nduwiteka nari ndi kugira ngo ndebe naho ubundi urupfizi ruri hari ah life rifarda us baramuhagurukije numugore ntabizi umugore ari muhira ntiyamenye ibyabaye ngo Isaka abwira papa tari ko pa naha warunze Isara mubwira ngo iyi nsabye ibishaka kumva Hallelujah. Iyo mpamvu ntatinye kuza n'ikinege. Reba hano inyuma ngo ahabone urupfizi. Aburahamu abwira umwana we ngo katumanya gure kano gapfizi. Dufata imishishito. Turenzeho na gasosi. Icha kwicare. Tuzasubira. Tuzasubira. Nimubishobora muvuge ngo ibihari. Ibihari Akeino maingo Zara erama Kita Iku sabye Chere kia tadi Naho niba riyo Ikajariwa Ikakubwira ngo ntekeri cyaje Uzukuntu yageze kwa Rahabu Indaya butwe Iburukuntu izamwihera ijuru Inyuza yabatasi bageze rero amubwira ngo ubagaburire nibyo kubita hasi araba umurete shika bakirya era bakirya iravuga ngo mvuko mvukanye na nibyo ntabwo ari ibyo byawe byari binzanye narinje kugutangariza kubwo hano hazasha haleluya wowe ntacyo uzaba na famiye ya nibyo buretse buretse akajoro kamwe karamurokora yari yabuze ahandi banyurase kambabwiraga kuri umwari mutazi ninjukazi
ibisamba bibiri bigiye kumusaraba. Hari icyo Yesu yishihijisha ati uje iburyo. Uje he? Iburyo. Kambabaza nta muntu Yesu yari yicirijisha. Akakubwira ngo ntuhanyure. Ukumva waba ugiye gutega imodoka akavuga ati ukumva waruteze yahirimye. Haleluya! Hey, rasua kazove. Dutegaga imodoka Imana ikizute. Yabivuze. Tukinjiramo. Tukicara igizute ihari. Hari n'igihe gutinza ngo izirahire imaze igende. Waje gukatisha ikavuga ati aho kugira ngo upfe nk'imyita iki. Ukitonganya naho irahari izikwiyute zitararenga ku kamonyi. İrahari ntayihan. İrahari. Moyila tao fangelanganda kazi. Zafulanda kara. Upfa kubura umuturage w'ijo. Reka mbabwije. Ibaye ibihari. Ibi turi gukorera hano. Nibyo. Inzu mudama witwa Rusi. Yapfakaye ihari. Cyane. Naho hari ibintu hari ibintu bita secret professionnel. Noneho mwumve kano nkababwire iba ibigize itemuze ibihari. Noneho ngo uwo mama wabo akajya ahora foromoza Rusi ngo akamutikura mubwira ngo bakamukubita ihari. Bakamukubita ihari iravuga iti ariko uyu mugabo uzamushobora etasi kamango mango langaza erasifa karasa ejo umugabo barapfuye. Apfihari bageze i Betelehemu ramubwira uti mvuka mvuganye nawe ntuzibenza. Haleluya. Rusi atumbwiye ngo iki u nzakwambika impeta. Nibyo. Rusi ati ko nshaje iti u uzayambara. Hallelujah. Ibihari. Mwumve mbaririmbira kantu. Imibabaro yanjye yose ni kwayi. Ahindura iyo mibo. Imana ishimwe kuko yumvama. Imana ishimwe. Kambabwira kantu kese uya mwemuretse. Amashimwe yihorera. Ibona Rusi asaziyaho. Usaza gihari. Yego. Ibiraje. Hallelujah. Genokubwire. Ndakina nawe mukuru. Ngiramwangorera. Ngiramubwira ngo rero nta wabivamo. Gusaza utagira umugabo. Iri joro. Ugenda ujyama impande ya Boaz. Ndajenda mu guteretera. Mwemeretse guseka. Ni kukubwira ngo usaza gihari. Namazina ya itwita vu zakitazadu ja makuba asa kasife nimwe bishobora mumvugira ngo ibihari. Ibihari noneho Rusi ngo mu gitondo ntiyasubira guhumba. Abamenye ko ahumba ntibamenya ko yakoze ubukwe. Barategereza ngo Rusi ko atagarutse guhumba ngo barabwira ngo ntabwo muzi Imana ye. Ahubwo bino yahumbagamo byabaye ibye kuko yashakiye kwa Bowazi. Ndiyo. Murabemenge niwe uraje arabaha akazi.
yahumbaga ihari ariko ikamubwira ngo siko biza uzaruhuka guhumba uni ku mutwe wawe duhamagara imana akanda akababwiye haleluya nashahe se bahu haleluya murete kayi bamurenganyisha ihari bashinga igiti gizute ihari bagisongora ihari abatizera bagasenga ngo kuraho iki giti imana ikavuga ngo sinagikuraho nokuri nzagishiraho barembeshe haleluya tibabwira bagisongora ihari bakaturubanze ihari haleluya atsindwe ihari kuko rero ni yisese imanza ababwiye ngo yikina final ijoro rigeze mu gicuku ibwira umwami iti kanga ukusoma ibitabo nta muhanga udasoma haleluya kandi usome ku page ndakubwira ibagihari naho bagishinze ihari haleluya ireba uko kijyana gira umwishiranye ngo hari impamvu itabikuyeho hari impamvu itari hari impamvu itabikuyeho di umva nshuti yitegereze kugeza ubwo mu gitondo kigeze itari yavugisha Mordekayi abyuka ziko kirije nitondeca yagiye kwiretruva ivuze ngo uwagisongoye niwe ngihaye bari bagisongoye igizute ihari uni ku mutwe wawe uni ku mutwe wawe haleluya kado azongira wa kaini ya fosi megeni ya dau na ganda akideni ya wesi madega bitiki de bosi ya kon tailo zovega da vega wa kenga bonga da kare tiki sini mango sirao kangira ngambo wa kita ngambo ngarda wesai wazuru ya bantu mjihungo ishaka kubakora kumaso haleluya ukeneye kwimukora kumaso haleluya agakoreri areba nizina yawe ahagarara hari dusengima Hallelujah. Ubi cheney. Zega. Ah, tine motan keronde. Amarembo ni yukuru. Amarembo we. Marembo ni yukuru. Rwa. Marembo ni yukuru. Amarembo ni yukuru. Rwa. Kaduhamagarima. Begumune zero. Tuzabonera vugutira kandunshure inkamba zimvemo data batwese uri mwishu tumaze iminsi tugukorera dukoreho mana we dukore ku maso dukorera iyo tutareba dukore ku maso tukubone tukakubesha nyese najya kuko tutazi kuhari etika tokina ngala warakoze kwihangana Malore te fisi. Ai mango te ficado. Cromiche de Sara. Uy mwanya wano. Ao. So. Isiyo si duteza matwi. Yikore kumaso. Nzina rya Yesu ma. Bakorere yo bareba. Dukore kumaso. Oshputim. Iramye imana. Nzina rya Yesu. Iriho iyibona. Nzina rya Yesu. Bari abakamo bari ha. Haleluya. Bakore kumaso. Basengiyo bareba. Karame? Nyizina cyaye. Aba bakobwa bari hano, bakore kumatwi. Selandra. Basengi imana bari kumva. Kite de Safa. Kora! Abatambyi bari hano, bakore kumaso. Kora. Bayitambire bayireba. Nyizina cyaye. Tegeka. Tokine nga. Tegeka. Akerite de Safa. Bayitahane. Sometangela gato. Bakubone mu nzira. Brikene de zara. Bakubone muhira. Wanke ngambo. Bakubone kukasi. Etaina safu. Bakubone murubya. Saksi kede se shefage. Tugukomeye mu mashi. Esa. Mugihagaze. Mugihagaze. Haleluya. Bombere kamaso ya. Haleluya. Abizeye kwihari bavuge ngo irahari. Irahari. Katuyinginge. Ivugane n'imisozi iri imbere yacu n'izina rya Yesu
irahari ntayihari irahari ivugana nibiduhika mwizina rya Yesu irahari ntayihari iriho ivugana nibiturwanya nibyo ka korta kiri dinginga mushumba polaini azafata mikrofoni nibyo mutubwiriras ay wa ila que si mango de cosi cos kiske des atmos le fica de cos para arrêter des javi tu yobare mu yumwa nizina rya Yesu wo kwinginga imana mana yacu ubwihari yego ubwigendera muri twa yego ubwifugana na yego ubwiri hagati mwiterane yego igira ikikora nizina rya Yesu igira ikivuka nizina rya Yesu igira ibyikura nizina rya Yesu igira ibyishira nizina rya Yesu igira ibyisohora nizina rya Yesu igira ibyo yinjiza nizina rya Yesu irahari irahari aho wizereye imana uvugana nayo kuri ibyo wizeye yibwire mana y'imbaraga we mana y'ubushobozi mana y'ubushobozi nicyo urahari mana we uvugana n'imisozi imbere yawe uvugana n'ibishuteye ingo zangelanga ndawe uvugana nazo mana uvugana nazo urahari wengema sangula vandre de geri mesofege ni deri wolambo ana kairu karinganda garza fega ni kose fega ndavuka wajarme de fergeni wasinganda karza fega sokirzifike uvugana n'ibiteye ubwo bubugingo shao Marque vazonga la sawa ndamu Cairo Cairo Moro de vez de guerrier fenoso mo Wasirte de se je fe gani garda ho Chuba hironi chau bihe byose Ibazo mwa Nizina rya Yesu Am Mokomera imana mashime Fitubwo basinzi kintu kibo Tala da fisala Bwana sifiwe. Atukoze. Mfite ubwoba. Kondumva mfite ubwoba. Ari imbaraga. Imana.